Ifaranga nyarwanda ryataye agaciro, ntabwo ryataye agaciro. Abantu bafite amafaranga mu rugo barabasaba kuyagarura kuri banki, inoti za 5 za kera na 2. Oya. Icyo twakoze, twahinduye design y'amafaranga cyangwa se uko amafaranga asa, nicyo twahinduye. Impamvu twahinduye design y'5,000 n'2,000, aya mafaranga amaze imyaka 10 dufite design ya kera twakoreshaga. Ubundi muri tekinike y'amafaranga, iyo amafaranga amaze kumara hagati y'imyaka 8 n'imyaka 10, birasaba yuko design ihinduka. Kubera iki duhindura design? Nuko tekinoloji irahinduka, uburyo ki amafaranga akoze, kugira ngo amafaranga agire icyo bita umutekano cyangwa se security y'amafaranga mu buryo ki akoze, kugira ngo abantu batabasha kuyigana, duhindura tekinoloji y'amafaranga. So no muri aya mafaranga twasohoye twahinduye tekinoloji, uburyo ki amafaranga ya mbere yari ameze.